ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aho twaje kumva ubujurire ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ku munyamakuru mugenzi wacu Jean Paul Nkundi neza muri kubona ku mashusho umunyamakuru abavandimwe mwe ibintu ntago biba byoroshye ubona ko yananutse cyane yataye ibiro Jean Paul Nkundi neza ngira ngo nubundi hafu kwezi kuruzu yari imageragere ariko akaba nubundi ataranyuzwe n'umwanzuro w'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge nyuma yuko rumuhamije cyangwa se rusanze hari impamvu zikomeye zatuma akekwaho ibyaha ariko we n'abanyungarira mu mategeko Maître Ibam Jean Paul ndetse na Maître Alice bakaba atari uko babibonye bakaba barahisemo kujuririra uru rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aho twaje rero kumva iri iburanisha ku bujurire uyu munyamakuru mugenzi wacu yajuririye ngirango rero nkuko mwagiye mubikurikirana mu bi bitandukanye Jean Paul Nkundi neza yatawe muri yombi ubugenza cyaha butangaza ko akurikiranwe ibyaha bigera muri bine ariko kugeza isangira ngo hari kimwe cyavuyemo rero Jean Paul Nkundi neza akaba agiye kuburana ubujurire ku mpamvu zikomeye agaragaza we ko nta mpamvu zikomeye zatuma akurikiranwa afunze mu gihe ushinja cyane nabwo bugaragaza ko hari impamvu zikomeye zituma akurikiranwa afunzwe so rero urukiko rw'ibanze rwabonye hari impamvu zikomeye ntabwo tuzi niba ubwisumbuye narwo rukoze uzabibona cyangwa se niba ruzanzura ko koko nta mpamvu zikomeye zatuma uyu munyamakuru Jean Paul Nkundi neza yaba akurikiranwa adafunze tujye gukurikirana iby'uru rubanza twumve uko iburanishiriza kugenda ngira ngo byose turaza kubibabwira nyuma y'iburanisha icyo twashaka kubereka ni situation kugira ngo mubone muvandimwe situation yarimo abamukunda mumube hafi rwose murabona ko bitoroshye ibintu ntago biba byoroshye tugirwa inama kenshi yo kudakora inkuru ku bantu bacu inshuti n'abavandimwe ariko twahisemo kubikoraho twebwe nk'umuntu twabanye bitari kumushinyagurira mu bundi buryo bwo kugira ngo abamukunze binyuze kuri uyu murongo mubone situation yarimo kuko nayo ntago yoroshye ngewe personal naramusuye turaganira n'umuntu n'ubundi ugerageza gutebya baracyari wa wundi Jean Paul nyine hari muzi hano ku mbuga nyine uganira nta kibazo ariko nyine ubwo ibijyanye n'ubutabera byo bibari ubutabera ndetse n'amarangamutima abari ukwayo so rero muramubona umuvandimwe wacu situation yarimo mu mube hafi nyaboneka ndetse n'umuryango we mu buwe hafi mu buryo bumwe cyangwa ubundi nta kindi natwe twaba tumumariye niba yaragiye adushimisha mu bihe bitandukanye mu gahinda kereka tubane nawe niko kuntu navuga ndetse ngira ngo kimwe mu byatumye nkurikirana uru rubanza uyu munsi ni ukugira ngo menye situation uko imeze muri rusange ntange utangaza inkuru mu rubanza ndavuga nk'umutangabuhamya ntabwo ndi kwigiza nkana ariko kandi ibyo ubutabera byo tubiharira ubutabera tugategereza umwanzuro w'urukiko uru rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruzabisuzuma rurebe niba koko nta mpamvu zikomeza atuma uyu munyamakuru Jean Paul Nkundi neza akomeza kuba afunze by'agateganyo nyango nk'uko mwari mwabyumvise mu iburanisha rya mbere ryabanje abamwunganira mu mategeko bari basabye ko yarekurwa wenda gategekwa kuba ahagaritse wenda nk'umwuga se cyangwa se ibindi bintu runaka yategekwa ariko akafungurwa by'agateganyo ntabwo biba byoroshye mwabavandimwe mwe Jean Paul muzi kuri Pink nziza aka zero fault ariko nyine isi ni kwimeze ni ups and down zihoraho reka twizere ko ibi ngibi bizarangira amahoro kandi koko twizera ubutabera muri rusange kubera ko butangwa mu nyungu rusange cyangwa se mu izina ry'abanyarwanda muri rusange so rero reka tukujye gukurikirana ibyiriburanisha ibindi byose turaza kubabwira uko bimeze muri rusange uko Jean Paul yaburanye uko ubushinjacyaha bwa defense ingingo zabwo ndetse wenda nuko umucamanza nawe yintervenye muri iki kibazo cyose muri ikese y'umunyamakuru Jean Paul Nkundi neza rero reka tubareke mukomeze mukurikirane abakeneye kugira
indi communication yihariye n'umuryango wa Jean Paul Nkundi neza bazanyandikiye binyuze kuri iyo numero iri aho munsi gato wundi mbahuze na madamu we ubwo communication mba mvuga n'uburyo wenda arabavuga bati ndashaka kubaha isukari ndashaka gusura Jean Paul kuri gereza njya mbona benshi banyandikira so abakeneye rero kugira icyo bafasha uyu muvandimwe muzakimufashe iyi platform nta kindi kintu yabimaze ibaye rwose itagize ifasha Jean Paul Nkundi neza murabizi rwose ko hano by'umwe ariko yababereye umuntu mwiza araza arabaganiriza kandi mu byo twaganiriye itangazamakuru ntabwo yiteguye kurireka aravuga ati ngiyewe ndabashobora kuba bantegetse igihe nkarireka ariko ntabwo narireka burundu ntabwo narireka burundu ndetse ntekereza ko ibindi byinshi azabibibwirira wenda reka twizere ko Imana izakora ibitangaza so rero reka duhinira ahangaha wa mugani natangiye mbivuga nti ntatwarwa n'amaranga mutima cyane nkavuga kandi ku mutima kurusha icyatuzinduye reka dukurikire ibyiriburanisha ku munyamakuru Jean Paul Nkundi neza umunyamakuru uvuga ko asaba gufungurwa by'agateganyo kugira ngo ajye kwita ku muryango we cyane cyane ko afite umudamu n'umwana muto cyane ugiye kuzuza umwaka ngira ngo uretse nibyo avuga ko we atatoroka ubutabera akavuga ko afite adresse ni umunyamakuru wa Isibo TV ndetse akakora no kuri zino mbuga nkoranyambaga akavuga ko ari n'umunyamakuru uzwi n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda ibyo byose akabishingira avuga ati na kabaye ndekurwa ndetse ntekereza ko wenda ubwo wenda abanyamategeko bituraza kubyumva niba baratekereje nk'ingwate kuko ntekereza ko ingwate kenshi igenda ifasha umuburanyi muribuka ko na yongwe yari yayitanze mu mwiburanisha ry'ubujurire bwe nawe bikaba bitegerejwe kumenya umwanzuro we kuwa mbere reka dukurikire iby'uru rubanza ibindi byose turaza kugenda tubabwira uko byifashe akantu ku kandi